Ashimwe cyane, inshuti zanjye. Nitwa Umuhire Solange, nkaba mfite channel yitwa Imana TV. N'abararikiraga kuzajya muza mukumva Imana, munkurikirana kuri iyo channel. Rimwe na rimwe nzajya mbazanira n'abakozi b'Imana, dufatanye kuvuga Imana, n'undi wese uzumva ashaka kuvuga Imana, ubuhamya se bw'aho Imana yamukuye, nawe uhaye ikaze, ajya aza tuvuge Imana, ubwami bw'Imana dukomeze tubwubake. Inkunga yanyu rero irakenewe. Mujye mushyiraho amacomments, musharinge mu nshuti zanyu, ikindi kandi mukore subscribe, ubundi dukomeze turyoherwe n'amagambo y'Imana. Murakoze.